Yes, bantu banjye, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Ni wa musore wanyu ugarutse kuri Cedric Record Power TV. Ngira ngo iyi ni channel ibagezaho utuntu twinshi tugiye dutandukanye, ni nayo mpamvu mukomeza kubona nagenje gute nababereye mushya umunsi ku wundi. Uyu munsi rero nagarutse n'inkuru za kasamutwe cyangwa se n'utuntu n'utundi. Muri aka kanya wowe tugiye kubana nawe, gerageza ubanze ukore subscribe, ukande ndetse no kukazogera gafunguke, ubundi ibintu bigende neza, hanyuma ujye ubona utuntu tugenda tunyuzaho umunsi ku wundi ahangaha. Gahunda ni yayindi, ni iyo kubaha ikaze ndetse no kubashimira uburyo n'ubundi tugenda tubana muri utu tuntu tugenda dutambutsa hano, cyangwa se ibi biganiro bigiye bitandukanye tugenda tugenza gute, tugenda tubagezaho. Maze iminsi ndi kubakorera show, ndi kubakubita inkuru z'iki za kasamutwe, za Bakame ndetse na Warupyisi. Amapfa yarateye Bakame irasonza. Njyewe muri kumwe nitwa Kamambe Sire Kamambiri, boda boda Rugabire Starabag Sandari Bote nambwe buri jana DH Kacira Fosi Mbombogoro. Hanyuma ayo magambo mvuze, umuntu ubasha kuba yayasubiramo anyandikire muri comment, hanyuma ambwira ati aya magambo njyewe nagenza gute nayasubiramo. Reka nongere nyakubite neza wumve. Njyewe nakubwiye ati ndi mwende Kamambe Sire Kamambiri boda boda Rugabire Starabag Sandari Bote nambwe buri jana DH Kacira Fosi Mbombogoro, umwana wavutse batabishaka, nyamupfanibarire aka bari mu mbazi kirenge. Yes, uyu munsi rero tugiye kwirebera kuri icyo kintu nari mbabwiye cya Bakame na Warupyisi. Niba mudukunda kora subscribe ndetse wandike muri comment ati uri umuntu w'umugabo turakwemera papa. Yes, reka mbabwire akantu gatoya k'inkuru igendanye na Bakame na Warupyisi. Uyu munsi niyambariye nk'umuyede, akazi kose ni uturago, ariko na satani ibintu byose biba ari waneza, byose turacabiranya, ni akazi na kamwe dukatira. Uyu munsi nagiye gushaka ikiyede ndangije ndakibura, ibintu biba iby'induru. Baratangira ati ntago ikiyede kiboneka. Sinzi niba mujya mubona ibiboro bakunda kubaka bizamura imicanga hejuru, nk'ahantu bari kubaka etaje. Biriya biboro aho bimaze kuzira rero, abayede nyine twase duca isheni. Niyo mpamvu mubona twagenje gute, twaganye za mikoro kugira ngo ibintu byose n'ubundi tubicayure hano. Yes, reka twikomereze. Gusa wibuke gukora subscribe, hanyuma ufungure akazogera kugira ngo ibintu bigenze gute, ibintu bigende neza. Yes, uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri Bakame na Warupyisi. Sasa Warupyisi na Bakame, ngira ngo iyo ni imigani yagiye ibaho, kandi mumenye yuko umugani uvuga akariho cyangwa se akabayeho cyangwa n'akazabaho. Yes, nuko reka dutangirane na Bakame ndetse na Warupyisi. Nuko igihe kimwe Bakame ibwira Warupyisi ati rero Bakame, bari aho ngaho bateranyije, Bakame nuko irangije ifata umutobe, irangije irawukora neza bya hatari, ishyira inde, ishyira Warupyisi. Imaze gushyira Warupyisi, Warupyisi imaze kunywa yumvisha ibintu ari neza, ati se Bakame, uyu mutobe umeze uku nguku wawukuye hehe sasa? Nuko Bakame yarangije aramubwira ati wowe urataka imitobe kandi ufite isina wakagombye gukuramo imitobe nk'iyi. Nuko Warupyisi irangije ibwira Bakame ngo ati none se Bakame, ngo ndabura noneho twumve tumenye icyo gukora, turebe uko twabigenza kugira ngo nanjye mbe nabona uyu mutobe. Mwibuke amayeri ya Bakame ndetse n'ubujyajya Bakame yagiraga. Hanyuma irangije ibwira Warupyisi ati wowe genda muri ziriya nsina zawe, nurangiza ufate umuhoro uzahuke uzitemagure zose, uzitemagure, nurangiza uzishyire hasi, ubundi ufate akantu ugenda utega. Ngira ngo murabizi biriya biboro iyo batemye insina, biriya bintu by'ibikakama bigenda bivaho hasi. Abantu ngira ngo murabizi, mufite iki, mufite amasina, ariya avaho iki, avaho ibitoki. Nuko Warupyisi irangije ibwira Bakame ati shawo Baka, uri umuntu w'umugabo. Ntibwatinze yafashe umuhoro utyaye bya hatari, iragenda muri za sina zayo, irangije ihera ku murongo iratemagura, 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 iratemagura. Nuko irangije ifata akantu igenda ikusanya noneho bya bintu by'ibikakama. cyangwa se bya bikashi, irangije irabifata ibyegeranyiriza ahantu hamwe, nuko irangije ijya kugenza gute? Ijya kubitara. Ngira ngo murabizi abantu bakoraga inzoga, ukuntu nyine bafata ibintu bacabiranyije nyine bakajya kubitara kugira ngo bishye. Nuko Warupyisi irangije iragenda, ifata bya bintu by'ibikakama, irangije ibirunda ahantu, irangije iragenda mu rwina iratara, ubundi hashize iminsi 3 iragenda, noneho papa uzi ngo byagenze gute? Warupyisi yaragiye ifata umuheha. Murabizi kera hari imiheha bashyiraga mu kibindi kirimo nk'ubushera, hanyuma bakanywa. Ngira ngo ibyo ngibyo murabizi kera byahozeho. Noneho irangije ifata umuheha ikubita muri handi yari yataze muri bya bintu, ikuruye mu nkanka hahita hashya. Irangije iribaza ati none se Bakame bino bintu koko ko numva bitandukanye na wa mutobe yampaye. Irongera irakurura nanone ikuruye nanone mu nkanka harashya. Iravuga ati Bakame turicana, Bakame noneho nta kintu ari buze ambwira, Bakame noneho dore ko yigenje, Bakame uyu munsi turagenza gute? Turahangana. Nuko irangije irirukanka cyane igera aho Bakame yari ari. Ati se Bakame, hanyuma bino bintu wankoreye ni ibiki? Ngo uyu munsi sindi bukwihanganire, ngo warambeshye nangiriza imitungo yanjye, ariko n'ubundi ntago ibyo washakaga n'ubundi ntago ari byo nabonye, kuko ndumva bino byo bitandukanye n'ibyo wagenje gute, n'ibyo wanyumvishije icya gihe. Ahita rero Warupyisi ihita ivuga ati rero uyu munsi noneho Bakame ntabwo uri buncike, barashwana cyane. Noneho Warupyisi ijya kuroha inde? Ijya kuroha Bakame, nayo ngo imwihimureho bitewe n'ibyo yari imaze kumukorera. Nuko Warupyisi irangije ifata Bakame iramuboha, irangije imushyira mu mufuka. Hanyuma irangije iraterura, irahambira, iraterura igiye kujugunya nko muri Nyabarongo cyangwa mu cyuzi. Nuko iragenda igeze mu nzira, Warupyisi irangije irakubwa, ishaka nyine kujya gukora ibikomeye, itereka aho ngaho Bakame, irangije iragenda kwibeta ahantu nyine hadanje kugira ngo itunganye nyine ibyo yari igiye kugenza gute gutunganya. Nuko Bakame asigara aho ngaho. Noneho harangije haza akandi gakoko karangije kumva Bakame nyine iri muri ako gafuka Warupyisi yari yateretse aho ngaho. Noneho ako gakoko karangije karayibaza ati se Baka ngo wagezemo hano gute? Naho Bakame ati sha byihorere muvandimwe wanjye, ngo ubu ngubu ngo bagiye kungira ngo umwami w'inyamaswa, kandi ngo ngiye ngo ntabwo mbishaka, ngo ndumva nyine bagiye kunkoresha ibintu nashaka. Hanyuma ako gasimba karangije kabwira Bakame ati sha Baka, ukagira amahirwe nk'ayo warangiza ukanga, ngo uvamo nigiremo. Nuko Bakame bwa bwenge bwiwe yoshyushya aka gakoko n'ubundi kari kari aho, karangije karayihambura, hanyuma kugira ngo Bakame n'ubundi yicikire bwa bwenge bwayo, hanyuma hajyamo ka gakoko. Noneho Bakame irangije irakadanangira, Bakame irangije irakadanangira ariko byahatari. Nuko wa wundi wagiye kwibeta Warupyisi biraje imaze kwitunganya nyine, tayari yitayarishije ko igiye kuroha Bakame, bitewe n'uko yari yagenje gute, yari yayoheje yatemaguye insina ze. Hanyuma ikihagera iratangira ati sha Baka, nay'ubusa ndakuroha n'ubundi ibyo wigize byose ndangije ndakuroha. Ka gakoko karibaza ati none se ngo ibi ngibi nibyo Bakame yari ari kumbwira? Umva ngo noneho Warupyisi uko avuze ati nay'ubusa Bakame ndakuroha, ka gasimba kari muri wa mufuka karatabaza cyane karavuga ati nyamuneka ntabwo ndi Bakame. Hanyuma Warupyisi aravuga ati sha Warupyisi, sha Bakame ndakuzi rwose imitwe yawe n'ubundi ndakuroha nay'ubusa. Nuko agasimba kagenda gatabaza uko nguko, ariko n'ubundi birangira kari gutakira ingoyi, n'ubundi Warupyisi irangira iroshye ka gasimba. Nyamara Warupyisi yaroshye agasimba, ariko ntabwo yigeze iroha Bakame, kuko Bakame yari yavuyemo kera, yagenje gute, yisubiriye iwabo. Nuko agasimba kagenda mu cyimbo cya Bakame, sinjye wahera hahera nde? Hahera Bakame. Hanyuma gerageza ujye ukora subscribe, ubu ngubu noneho tujye tubana mu tundi tuntu, ngira ngo ibyo bintu by'imigani bya Bakame na Warupyisi, Bakame n'ikiyoni, ngira ngo murabizi byahozeho kera, ariko ubu ngubu noneho mugiye kujya mubikurikira hano kuri iyi channel ya Cedric Record Power TV. Ngira ngo kandi mumaze iminsi n'ubundi ndimo ndabibahereza, ni nayo mpamvu nudakora subscribe uraba watakaye. Ubundi turi kumwe mu kindi, mu kandi kantu k'ubutaha, noneho ngiye kubategurira inze mbabwira ngo ni ibiki. Nzabazanira na Ngunda, muheruka Ngunda kera, muramwumva mu mateka, ariko none ndashaka none kuzamutumira tayari nkamuzana hano. Kora subscribe kugira ngo tujye tubonana mu bindi biganiro cyangwa se mu tundi dukuru tugezweho.